yes, yes, yes. amahoro kuri mwese iyi ni wakwk podcast nizereko mukomeje kugira ibihe byiza aho muri hose reka e, tuganire rero ku rupfu rwa rwabaye ku mugoroba aho hakomeje gusohoka amakuru atandukanye kubera ko mu buryo buri ofisio ntaciratangazwa leta y'uburusiya ntacyo iratangaza e, gusa ibikomeje kuvugwa n'ubusesenguzi bw'abantu batandukanye ekatubiganireho muri iyi podcast bimaze kujya hanze ni ibiki ibintu birimo biragenda biganisha hehe yesi rero nk'uko mwabibonye ku mugoroba urupfu rwa yevgeni purigojin rwatangiye gutangazwa ku bitangazamakuru bitandukanye igihugu unafataga telefone yanjye ndebye mbona ngo yevgeni purigojin dede ndavuga si birashoboka kuko mu nk'uko mubyibuka muri muri podikasi twe twakoze ubushize twe twaganiriye kuri yevgeni purigojin muri afurika wari wafashe videwo ndende ari muri afurika aho yavugaga ati isilamiki Boko bokohara

cyane muri afurika rero twatangiye kubona ibintu bicicikana amashusho y'indege imanuka mu kirere nk'uko namwe muri kubibona indege ya yevgeni pirigojeni yamanutse mu kirere iturutse hejuru cyane aho abaturiye ahangaha bavuga ko hashobora kuba hari ibintu byabanje guturika baravuga ko hari ibintu bishobora kuba byabanje guturika mbere y'uko iyi ndege iturika ibi rero n'abonye abasesenguzi b'abajenerali bavuga ko izi antimisiri cyangwa se ii buhanga ry'ubwirinzi ryirinda indege n'ibisasu byo mu kirere ry'abarusiya cyangwa se n'iryo handu uko rikora nuko rizamuka ryagera ku kintu zigiye gukubita rikabona guturika noneho rigatera ibishashi byinshi cyane ku buryo ibifite amahirwe menshi yo guhitana nk'icyo kintu bigiye kurasaho rero bakabavuga ko ibingibi ashobora kuba aribyo byahanuye iyi ndege bakaba ari kwerekana

ngo wavuga ngo iki ntungu kiratangaza iki ngiki ngo kuva waba wabonye utwo tunungu ijana ku ijana ubwo ngubwo indege yarashwe rero muri podikasi twakoze ku mugoroba yasohotse muri iki gitondo twavuze ku rutonde rw'abantu bari bari muri iyi muri iyi ndege hakaba havugwa ko harimo yevgeni purigojin harimo uyu nguyu bita utikini utikini uyu nguyu niwe niwe navuga wa kabiri kuri yevgeni purigojin niwe wamufashije gushinga iki gisirikari ni nawuhagarariye ishami rya gisirikari niko navuga rero utikini nawe bari bari kumwe muri iyi ndege abantu benshi rero mu burengerazuba bw' isi binyamakuru by'iburayi binyamakuru byo muri amerika byose bikomeje gutunga vladimir putin agatoki byibutsa interview yakoze avuga ko atababarira ubugambanyi e, bakongera bagacishaho ama intavie ya putin mu gihe c'imyigaragambyo ya Evgeny Prigozhin ubwo yitaga Evgeny Prigozhin umugambanyi wagambaniye igihugu kiri mu ntambara bakavuga ko rero putin ashobora kuba ariwe wahitanye egen prigoinariko numva ko ubu bintu byose biracyashoboka ntabwo turamenya ngo ni ibiki mu kanya barusiya bashobora kuza bavuga bati e, wenda byakozwe n'abanya muri twa tudrone twabo bohereza muri muri ukraine, ukraine. nabyo ni ibintu ngewe naha nka 10% cyangwa se 15% bishoboka e, hari n'ikindi kintu chin nge mbona gishoboka nacyo cyafata nka cyaba muri iyo 1 aba eh yevgeni prigojine yakomeje kwishyiramo eh, ari ari shoigu ari na, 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 na gerasimov abangaba nabo sinzi niba bashobora gucura umugambi wo guhitana pirigoji ni putin atabizi simbizi niba ibyo bintu babikora kubera ko numva ko nanone wahitana putin Putin atabizi na none putin sinzi ko yabyakira neza sinzi ko yakumva ko nawe atekanye sinzi rero nugukomeza tugategereza ni impanuka ninde wabigizemo uruhare biravugwa ko ishobora kuba yari irimo n’igisasu cyayitezwemo birashoboka cyane nabyo bari kubishyira muri teze zishoboka noneho ikaba yaturikiye mu kirere ariko abandi bakavuga ko ukurikije ukuntu iyo ndege yamanutse n'amwe uko mubibona ku mashusho cyangwa se n'uko mwabibonye ku mashusho hirya no hino murabona ko indege imanuka umwanya munini igifatanye yose ibyo e, rero bikuraho ikivuga ko ishobora e, kuba ari igisasu cyayiturikanye kuko iyi gisasu giturikanye ndege ihita bastinga ako kanya ibyo e, rero ntabwo ariko bimeze nacyo cyakuwemo ubu rero turakomeza gutegereza turebe n'izo antimisire z'abarusiya zishobora kuba zayirashe yarashweho misile ni iki cyahanuwe mu by'ukuri iriya ndege yahanuwe ni iki abantu bose baracyarimo kubiganiraho mu buryo butandukanye gusa abenshi barimo baratunga Vladimir Putin agatoki ngewe mushobora kumbaza muti urabyumva gute urabyumva gute ngewe ntababeshye ibintu byose birashoboka ahangaha ibintu byose birashoboka ahangaha muze kureba ikiganiro cya yevgeni pirigojine nakoze mu minsi itatu ishize itatu ishize atarapfa ataraza no muri atarasohora n'iravido yo muri afurika y'ejo bundi mu minsi ibiri ku kiganiro agikoze mu minsi itatu ishize ni ikiganiro tito yacyo nimureba hejuru hari abahanditse amagambo y'umuhondo handitseho ngo ese yarebye intuza ya se igitsure kubera ko nanabazaga ko hashize igihe kinini yevgeni pirigojine atagaragara ari umuntu ukunda videwo ari umuntu ukunda kugaragara ari umuntu ukunda kwitaka yevgeni pirigojine ari hehe ese yaba yararebye intuza ya se igitsure ubu ngubu bikaba bimushyize ahantu adashobora gukomeza gukora izo videwo akaba ari mu bihano runaka nyuma yo gukora iriya myigaragambye kuko nabyibazaga kuko nyuma y'ubusesenguzi nakomeje gukora naje gusanga ko ikintu twavugaga ngo putin iyi myigaragambyo e, na, na evugeni prigojine bayiziranyeho ukurikije ibyagiye bikurikiraho ubona ko nta kintu bari babiziranyeho ni ibintu een prigojin yakoze agendeye ku nsinzi za gisirikari yagiye ya agira yumva ko ari umuntu w'agaciro mu ari mubarusiaiumun aarusia iint eh, cyose yavuga ari umuntu ba uri kuri front line ari ari umuntu umuntu wagaragaje ko witanze uri ku rugamba ibyo rero frontimun wagaragajek imuwitanzi uambiee pign ashobora kuba yarabyibeshyeho akitwaza ibyobintuseneomuyo ibyo rwose njye mbona ko nta kintu bari babiziranyeho kuko unarebye rezilita ibyakurikiyeho ubona ko nta kintu burusiya gifatika bwungukiye muri ria myigaragambyo ya evgeni Prigozhin ku buryo ngo hari ikintu gifatika abanyaburayi babyibeshyeho noneo habaaka gakino egen Prigozhin abeshya abanyaburayi bagwa muri aka gatego noneho e, hanga nta kintu gifatika cyatuma e, wangiza isura y'uburusiya umaso wabi so ngee bituma mvuga ko yevgeni prigojine ni ibintu yiyongoje kugitike giti ce yigize yumva ko ari umuntu umuntuw'intwaro uh, irenzeyoabarusiya niki avuga abarusiya bari bumukurikire eh, sometimes agakora n'ama interview ngee nita ko yarengeraga cyane yarengeraga cyane icyo rero kinyereka ko yevgeni pirigojine nta gahunda n'imwe kuri ibi bintu by'imyigaragambyo yari afitanyeho na putin ahubwo binyereka ko no muri iki gihe cyose yevgeni pirigojine yarwanaga muri bakumudu putin ashobora kuba yari yarakupiye kontakiti hagati yabo kubera ko nimureba ama etavu yakoraga ntabwo ari ama etavu y'umuntu uhabwa birifingi n'umuntu runaka ni umuntu wumvaga ko yiha birifingi ku giti cye twasubiyemo muri icyo kiganiro twasubiyemo amwe mu magambo yevgeni purigojini yagiye akoresha umvadahesha ishema abarusiya n'igisirikari cyabo ibyo byose rero ubirebeye hamwe ubona ko nta gahunda poutini yarafitanye na yevgeni purigojini ikindi nanone gikomeye cyane murabyibuka ku munsi wa kabiri w'imyigaragambyo kuri uwo munsi ndumva nabyo twarabivuze mu kiganiro twakoze uwo munsi mu burusiya nk'uko mubizi uyu mugabo yevuwe ni ni Putin wamugize umuherwe ni Putin wamugize uwoari we kuko nabibabwiye bahuriye muri st ari umuntu ukora ibintu by'amaresitara n'amahoteli bamenyana na putin putin abona ni umuntu ufite impano bashobora gufatanya business bagenda bagura business zabo gutyo putin akagenda muha n'amasoko yo kuba ba, e, bari we ugaburira amapati yabaga yabereye cyangwa se imihuro ya yabereye muri presidence biza kugeraho ahabwa isoko ryo kugaburira igisirikare cy'abarusiya cyose ni ukuvuga ngo ibiryo byo mu bikopo by'abarusiya by'abasirikare bakoresha ku rugamba ba muri siriya muri afurika ho wagna iri hose nahoho igisirikare cy'uburusiya kiri hose no mu burusiya ni isoko rinini cyane uwari guha n'icyumweru kimwe wahita uba umuherwe ariko iri soko ili, Prigozin, alimo, ili, chini, ni prigojine arimaranya igihe kinini cyane bataratekereza no gukora wagna iri shami rya gisirikare ko iyi ni wagna group harimo ibintu byinshi cyane ntabwo ari igisirikare gusa rero iryo soko ku munsi wa kabiri bahise barihagarikira yevgeni prigojini rirahagarikwa arihabwa abandi icyo kinyereka ko ni igihano cya mbere yevgeni prigojin yari ahawe na leta y'uburusiya ikindi kintu cyakurikiyeho ku mateleviziyo y'uburusiya twagiye tubona e berekana imitungo ya evgeni prigoji hey, muri parking hankaha bahasanze eh, bahasanze eh, mini bus ifunze irimo miliyoni mirongo irindwi z'amadolari harimo amatafari ya zahabu bakabyerekana ariko nanone bakongera bakabimusubiza bakagiwe bakerekana pasiporo kukoumuntuafite pasiporo eh, zitandukanye z'ubwoko butandukanye aho afite ubwanwa hdafite ubwanwa afite izina ry'irisilamu fite irikirisitifite iryorto dogise ibintu bitandukanye mbese namwe muramuzi hevgeni pirigojine ni mafiya ni mafiya niko ko namwe namwe mwarabibonye murabyumva ibyongibyo rero itangazamakuru rya leta y'uburusiya ryabishyize hanze berekana imitungo ye za kajugujugu ziwe mbese berekana ubukire bwose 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 bwa hevgeni pirigojine babushyira hanze ariko dutegereza ko nyuma yo kubyerekana hari ikindi kintu kiribuze kivuga kiti a bino bintu yarabyibye yabibonye mu buryo butari bwo ibiki n'ibiki bakamushyiraho ibindi birego bimukurikirana ibyo ntabwo byakozwe aho ubwo ni pirigojeni yasubijwe imitungo yiwe baramureka arakomeza ari aridegembya ibyo rero ibyo e, e, rero numva ko byerekana nanone e, kasil cyangwa se itandukaniro riri hagati ya Evgeny Prigozhin na, na vladimir putin kuko iyo baza kuba babiziranyeho ntibari ku kugezaho bajya kumutaranga mu barusiya no kwerekana amapasiporo ye ubwoko bw'imbunda tunze mu rugo e, za zahabu amatabro ahenze bintu byinshi cyane bihenze mu nzuzi ziwe ntago bari kugera kuri step yo kumutamaza gutyo eicyocyo nacyo kinyerekako yevuge ni pirigo muri ibi bintu nta hantu yari afitanye gahunda na putini ikindi kandi mugomba kumenya nuko ku munsi w’imyigaragambyo mu ijambo rya putini nk'uko n'abanyaburayi bari kubivuga yamwise umugambanyi amwita umuntu wamuteye icyuma mu mugongo mu gihe ahanganye na neto ibi byose rero bivuga iki ibi bivuga ko Vladimir putini ashobora kubigiramo uruhare ngewe ko nkurikije ubusesenguzi bwanjye ntabwo ari umutagatifu ntabwo ari umutagatifu ni nanabibabwiye hane twebwe icyo dushaka n'impinduka ku isi ntabwo ari ugufana poutine cyangwa gufana iki turarwanya ibyadukandamije twebwe imyaka yose so icyo ngicyo kikwereka ko poutine ashobora kubigiramo uruhare kubera ko niba warabyise ubugambanyi kandi nawe ubwo yaravuze ko atababarira ubugambanyi nanjye nawe hano nanjye sinababarira ubugambanyi no mu bajama bawe uzagerageza kukugambanira haba mu kazi haba mu muryango haba hehe uwo muntu ntuzamuhe amahirwe ya kabiri ngewe niyo nama njya ngira abantu kuko umugambanyi igihe cyose kugira ngo umuntu umugambanyi azahinduke biragoye cyane biragoye cyane kandi ashobora kuba yakugambanira ku kantu gato ejo akazakugambanira ku kintu kinini rero nibyo bikomeje kuvugwa n'itangazamakuru ryo hanze ariko nanjye nkavuga ibi bintu birashoboka ariko nanone ugatekereza ukavuga uti hari abantu bashobora kubona iyi sitiwesheni iri hagati ya putini na yevgeni purigojini bagakoresha icyo kintu bagakoresha icyo kintu bakaba bamuhitana kugira ngo nanone byitirirwe nde Vladimir putin sinzi niba muri kukumva ko ngaho ku ibyongibyo nabyo mbiha pasentege nkeya ariko nabyo birashoboka purigo ashobora kugambanirwa n'abantu bashaka ko putin yitirirwa icyo kintu akicwa putin agashyirwaho icyo cyaha cyo kuba ari we wishe purigo ariko nanone mu mategeko y'ibihugu buriya bagambanye buriya reka ibintu prigojin yakoze byari birenze urugero byari birenze urugero gufata igisirikare ibihumbi makumyabiri na bitanu twavuguta ingengiye mosko mu gihugu nk'uburusiya gifite nukiriya ni ukuvuga ngo ikintu yari arimo gukora hariya yevuge ni prigojin mutekereze namwe abasirikare yari agiye kwicisha igihe cyose yevuge ni prigojin nawe nawe ari kwisanga bahanganye n'ingabo z'uburusiya narabibabwira hano nababwira ni poutin yabaye simati ntihabaho intambara mu burusiya yevuwe ni bijya mu biganiro na perezida lukacenko birangira abasirikari basubiye mu bigo bya nta musirikare uhapfira usibye abahanuwe muri kajugujugu za leta nibareeshatu cyangwa eye zapfiemo abasirikari uburusia ni ikintu gikomeye cyane cyane ubutwari bwose wa buriya ubutwari bwose wagira ushobora kubyangiza n'akantu gato gusa gato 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 kuko nta ntwari igambana nta ntwari yishyira hejuru ngo wumve kuri hejuru ngo urarenze ngo ugiye guhita ngo ujyangwe imosike ntibibaho biriya bintu buti wowe yevweni pirigo jino uramuzi ntigutiba kumva ko wayoboye bakumutu intsinzi ya bakumutu yaguha revo yo kumva ko wahangana na bosi wawe wakugize uburiwe uriwe kiriya kintu twese abantu dufana uburusiya cyadukoze ahantu kubera ko cyagaragaje isura mbi ibinyamakuru byaratangira bivuga ati Vladimir Putin febure kejame murabyibuka so rero ibyo byose nge numva ko bishoboka uruhare rwa putin rurashoboka uruhare rw'abashobora kubigendera ngo babishyire kuri putini narwo rurashoboka ari generali gerasimov na shoigu nabyo ni pasentege ntoya kuba babikora putin atabizi kuko niabantu e, putin akunda cyane mwarabibonye na evuweni Prigozhin ari arabatuka araba ariko ntibyabujije ko bahita bagaragara byihuse bagaragara bagaragara bari kuri za misiyo zabo n'ejo bundi mbere y'ibi bintu bibaye murabyibuka ejo bundi ejo bundi ejo bundi poutin yari yasuye gerasimovu hehe ku birindiro byihariye rusitowu ibyo baganiriye ntiwabimenye rero ubungubu tugiye gutege dutegereje iki ubungubu dutegereje iki dutegereje ikintu cyitwa reyagishoni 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 ya bande reakishoni ya wagena gurupe wagena gurupe igiye kubyitwaramo gute biravugwa ko nk'uko mubibona aho ngaho ku mashusho muri senti peterizi bagi ku cyicaro cya wagena inyubako zayo nijoro zaraye zicanye amatara akoze umusaraba kuri izo nyubako so ntabwo wamenya ngo bivuze iki ese wagena yamaze kumenya ko bose wawe yapfuye nubwo bitaraba ofisho ibyo ni ugukomeza tugategereza tukareba reyakishoni ya wagenagurupe ni iyihe reyakishoni ya kabiri ni reyakishoni y'abarusiya iyo nayo irategerejwe reyakishoni ya gatatu twatangiye kubona ni iy'abanyaburayi n'abanyamerika n'inshuti zabo batangiye kuvuga guhamya ijana ku ijana ko ari putini wabikoze berekana na teze zibihamya iyo ni reyakishoni nayo yaritegerejwe noneho hagategerezwa na reaction ya putin putin arabivugaho iki ko ubwo aya makuru yajyaga hanze putin yari ari mu kiganiro live yari ari gutanga ijambo live ntabwo turamenya ngo putin ibi bintu niba ari byo arabivugaho iki aremera ko ari we wabikoze cyangwa arabishinja andi ibyo nabyo turabitegereje kugira ngo turebe biragenda bite n'iki kigiye gukurikiraho n'iki kigiye gukurikiraho rero ehh njyewe numva ko turakomeza dukurikirane gusa igihe cyose abarusiya baribuze kubigira ufisho bakemeza ko yevgeni pirigojine yitabye imana koko noneho nibwo turi butangire kumenya amareyakisiyo ya nyayo ya nyayo ari mu bantu hirya no hino hirya no hino hirya no hino ya ikindi kandi uko wamenya ko uyu mujenerari w'inshuti ya yevgeni pirigojine bita eeee bita bita nkunda kwibagirwa izina rye bamwita bamwita sorovekini generale sorovekini bakunda kwita aramagedo uyu nguyu yahagaritswe ku mirimo ye twarabiganiriye muri podukasti hano tuganira ko hari umuntu wari uri ku ruhande rwa yevgeni prigojine hari n'undi mu generale nawe nawe wabwiye muri dombasi nawe wahagaritswe nawe wari uri ku ruhande rwa yevgeni prigojine ufite prigojine yumvaga ko abantu abarusiya baba, nationaliste babandi bifuza ko putin yakoresha imbaraga z'umurengera kuri ukrene yumvaga ko bose bazamushyigikira kuko putin muri iyi ntambara bavuga ko yihangana yihanga bavu ku kigero cyo hejuru ko ararenza arakabya abanya Ukraine rero ababanasiyonalisti ntibabyumva kugeza uyu munsi putin nibo ahanganye nabo ni ugukomeza tugategereza tukareba ni ibi bijya mbere izo reyakishoni zose dutegereje biragenda bite yayini wakabaka podikasti turaje mu kanya nanone twongere tubiganireho bulesingi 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 eee yesi